Muraho neza. Reka ngaruke ku bakobwa, mujye mutwihanganira kabisa. Njye mperutse kubona akantu numva karambabaje. Hano nabonye couple y'umukobwa n'umuhungu bari bagiye gusohoka. Ni ahantu hasanzwe hazwi muri parike hano mu mujyi wa Kigali, sinshatse kuyivuga izina, ariko urabona ko ari ahantu hagenewe ubukerarugendo no gutemberera. Noneho umukobwa ubona couple iraparitse pe ku tumoto, umusore akishakisha, byaragaragara ko akishakisha, ariko nyine yatemberanye na chéri wiwe, arishyura akamoto kiwe. Noneho mbona nyamukobwa arahagaze wangu. None se man, nimba umusore agiye kugusohokana, urabizi neza yuko agiye kugusohokana, yakubwiye ati: "Ngwino uze dutemberane, tunaganire, tunaruhuke, dupange n'ibintu byacu, dukomeze urukundo." Mbese muri make ni gahunda yo kugira ngo urukundo rutere imbere, rushinge imizi. Rero ukifata we mukobwa, ukaza mugatega moto, mukagera aho mugiye gusohokera, urabizi ko ugiye kunywa fanta yiwe se, cyangwa se inzoga ziwe, cyangwa se inkoko yiwe, cyangwa ifi n'amafiriti n'ibiki n'ibiki n'ibiki, ibyo ugiye gufata byose wakonsoma kuri fagitire ye, ukabura koko na fagitire ya moto 1000. Mwiyubahishe, mwiyubahishe. 1000 koko cya moto utegereze ko umusore akikwishyurira? Ntabwo mwiyubahishe. Oya, bigomba guhinduka.